Reka mbashimire mwese abadukurikiye muri uyu mwanya, ntabwo nzi aho muherereye ariko muri kudukurikira cyangwa se muri kutureba. Reka mbasabire umugisha rero kubera ko mwafashe umwanya wo kugira ngo mudukurikire muri iki kiganiro ugiye kubona kuri iyi channel cyangwa se kuri uyu muyoboro, wenda ari ubwa mbere cyangwa se utamenyereye kuri uyu muyoboro. Hanyuma rero tugiye kubana n'umupapa umwe muri kureba muri kamera, ari buze kutwibwira kugira ngo tubane tuziranye, tuganire tuziranye. Natwe ntituramenya byinshi kuri uyu muyoboro, ariko hari byinshi twiteze bigiye kuzajya bitambuka kuri uyu muyoboro. Mwanyemerera mugatangira mwibwira abadukurikiye muri uyu mwanya? Urakoze cyane Emi, unyakira hano umuyoboro, umuyoboro mwiza cyane. Rero reka nkwibwire nk'uko binsabye, nitwa Maître Nshimiyimana Fortunatus. Nk'uko titire bivuga, ni umunyamategeko. Mba mu gisate cy'amategeko ku buryo mbona byinshi biberamo, nyabonamo byinshi. Okay. Yes, abadukurikiye ari ubwa mbere rero murabona ko turi kumwe na Maître. Nanjye mwanyumvishe nitwa Emi yabivuze, ariko noneho uyu muyoboro kuko ari mushyashya mudasanzwe mubumenyereye cyangwa mutawuzi, nzi neza ko hari byinshi tuzagarukaho bijyanye n'amategeko. Reka nsaba umuntu wese ugeze kuri iyi video cyangwa se umuntu ubonye iyi video ari ubwa mbere, ukore subscribe, ukore like, ukore share cyangwa usangiza abandi, ndetse utange n'igitekerezo muri comment. Bigaragara ko abanyarwanda benshi n'isi muri rusange, kuko n'umuyobozi akorera ku isi yose, si mu gihugu gusa, hari aho bagira bakagongwa n'amategeko. Ugasanga umunyarwanda, ugasanga uwo muntu cyangwa uwo ari we wese ntashobora kwisobanura iyo bibaye ngombwa. So rero impamvu nyirizina ituma twicaye hano ni ukugira ngo dufashe b'abanyarwanda, dufashe abantu badukurikiye aho muri hirya no hino gusobanukirwa n'itegeko rishobora kukurengera igihe icyo ari cyo cyose waba ugeze mu kaga, cyangwa se utageze no mu kaga aho ugeze aho ugomba kwisobanura ukoresheje itegeko. Nzabaha urugero. Kera nigeze kujya kuburana, barambaza ngo umwunganizi wawe ari bimbana urubanza. So rero byinshi tuzabisobanukirwa kuri umuyoboro. Niyo mpamvu ndi gutumira umuntu wese uri kureba iki kiganiro ko yararikira n'abandi, cyangwa se yashaka n'umwe cyangwa babiri, yoherereza iyi link cyangwa se iyi video, hanyuma akababwira ati twabonye umuyoboro mushyashya tugiye kujya dukurikiranaho ibijyanye n'amategeko. Hanyuma Maître, ubundi umuntu yitwa Maître bigenze bite? Urakoze cyane. Arabikorera. Kubikorera ni uguca mu ishuri, ishuri ry'amategeko. Ntabwo abize amategeko bose ari ba Maître, ahubwo uhitamo umwuga. Nyuma yo kwiga uhitamo icyo uzakora. Iyo utabonye akazi ka leta cyangwa se ibindi bigo, hari imyuga ishamikiye ku mategeko. Harimo umwuga w'ubwunganizi mu mategeko, abavoka, harimo abahesha b'inkiko b'umwuga, harimo ba noteri, harimo ni benshi cyane. Uko imbajije rero ngo umuntu yitwa Maître bigenze gute, iyo uri avoka, umwunganizi mu nkiko, iyo titire urayihabwa uyibonye. Iyo uri umuhesha w'inkiko w'umwuga, iyo titire uyibonye, kuko ijyanye n'umwuga ukora. Naho dukunda kubikoresha. Okay. Hanyuma ngendo umunyamakuru. Ariko uragera kure. Uri Maître? Yego. Okay. Urumva ko birivuze koroha. Biraza koroha. Kugusanga mu gisata cy'amategeko birivuze kunyorohera. Hanyuma niki abantu bakwiye kwitega tugiye gukurikira kuri uyu muyoboro mushyashya, tugiye kujya dukurikiraho ibijyanye n'amategeko n'ingingo zirengera abantu? Urakoze cyane. Nk'uko bivuze, niki abantu bagiye kwitega. Abanyarwanda n'abandi batuye ku isi muri rusange bahora buri munsi bakeneye amategeko. Hari abagonga, hari abarengera, ariko ikibabaje ni uko iyo umaze kugongana n'itegeko uvuga ngo sinari mbizi. Kandi hari principe ivuga ko udashobora kwitwaza ko utazi itegeko ngo ukore icyaha. Ntushobora kwitwaza ko utazi itegeko, kuko za leta iyo zakoze itegeko zikarisohora mu magazeti cyangwa ahandi basohorera amategeko, ubwo leta ivuga ko abantu bose iryo tegeko barizi. Aho waba uri hose, waba uzi gusoma, waba utabizi, waba icyo waba uri cyo cyose, ugomba kugira itegeko urizi. Abenshi rero bagongwa n'amategeko kuko batayazi no kutabyitaho.
no kutayabonera umwanya wo kuyasobanukirwa. Amategeko rero ni ikintu kinini cyane, nta nubwo ngiye kugereranya na Bibiliya iyo bita inyanja, ariko n'amategeko ni nka Bibiliya, ni inyanja nini cyane ibamo byinshi, kuko buri buzima bwose tubamo hano ku isi by'umwihariko mu Rwanda buhura n'itegeko uko byamera kose, kuva mu nzu iwawe ugera ku muhanda, kuva mu gitondo ukangutse kugera nimugoroba uryamye, ugenda wubahiriza amategeko uko byamera kose. Rero dukeneye amategeko kugira ngo abantu babeho bari smart, basobanutse, kuko urumva kuba itegeko ryakugonga uri umuntu usobanutse, katuvuge nk'umunyamakuru ntuzi itegeko rikugenga, yego ni urugero, kandi akantu gato ukwiye kubuzi kavuga uti ugomba mbere yo gukora ibi ngomba kuba nzi ibi, reka nigengesere, ibi ntibikorwa, ibi birakorwa, ibi birandengera mu gihe nahohotewe mu kazi kanjye, nkamenya uko nitwara. Rero amategeko ni inyanja, kandi uko ayanditse siko asobanurwa. Niyo mpamvu navuga ko ari inyanja, kuko yobwamo n'abayizi. Uko yanditse siko asobanurwa, aba icyo bita interpretation, gusobanura itegeko ariko bishingiye ku bumenyi. Ntabwo ari interpretation. Dushobora kubona ko umurongo wanditse tukabureba kimwe twese, ariko kubisobanukirwa bikagorana cyane. Ariyo mpamvu nyine uyu muyoboro uhari, tuzajya tureba ingingo zimwe na zimwe ziri sensible, n'iz'abakunzi bacu bazagenda batubaza tubasobanurire, ariko ikigamijwe ni ukubagezaho imirongo migari, ingingo nyinshi zirengera abantu mu bihe bitandukanye, uburenganzira bw'abantu n'ibindi byose byafasha umuntu kugira ngo abashe kubaho asobanutse. Mu gihugu gisobanutse nk'u Rwanda cyangwa n'ibindi bihugu, ugomba kuba uziho amategeko. Uko igihugu gitera imbere cyihuta, hagenda havuka amategeko menshi atuma ituze ry'igihugu rikomeza. Niyo mpamvu igihugu gishyira amategeko, ni ukugira ngo habeho ituze, abantu barengerwe mu gihe runaka, ariko n'iryo terambere ntirihungabanye imibereho y'abantu. Ngira ngo wenda si ibibazo byinshi, kubera ko bisa naho tuzajya dufata umwanya muto kugira ngo abantu batwumve. Ariko uvuze ikintu gikomeye, uravuga uti umuntu wese akwiye kumenya amategeko n'ingingo zimurengera, aho yagera hose aba avuga ati mu murimo wanjye nkora ndarengerwa n'iki ngiki. Twabonye aho abantu benshi banakomeye bagira abajyanama mu mitungo yabo, ariko bakagira n'umunyamategeko. Ngira ngo ibi byagiye bifasha abantu, kubera ko ibyo mwize mushyiramo imbaraga ntabwo abantu bose babizi mu mwuga bakora. Hanyuma rero ugasanga itegeko rirakugonze. Nigeze numva aho umuntu yagiye kuburana, umumetere yari kumubwira ngo umwize ukuri kose, uko wabikoze nuko byagenze, kandi uwo muntu ntabyo ngo yari yakoze. So sinzi, ndavuga wasanga azamuburanira nubwo yabikoze agataha. Baravuga bati birashoboka, kubera umunyamategeko aba afite ingingo zose, aba afite inguni zose yanyuramo kugira ngo abashe kugukura mu kibazo, kuko we ntubisobanukiwe. Hanyuma dusoreze kuri aka kantu wenda, kugira ngo aka gace ka mbere tukavemo, twiteze utundi duce tuzakurikira. Wavuze uti abafite ibibazo bazatubaza. Ese tugira ibibazo dushobora kubaza ku buryo ushobora kubidusubiza bikazadufasha mu buzima bwacu bw'imbere? Cyane rwose. Nk'uko nkubwiye, uri umunyamakuru, kadufatira urugero aho hafi, wibereyeho, ufite kamera yawe, ufite recorder yawe, urigendera, uzi ko uri umunyamakuru gusa, ariko ntuzi aho utagomba kurenga mu mwuga wawe, ntuzi aho abandi batagomba kurenga kuri wowe, uri aho gusa, ariko ejo bakakuzirika amaboko. Kubera iki? Amakosa nakoze, nta makuru ufite ku byo ukora, cyane cyane ariko ku mategeko akurengera cyane cyane, ariko narengera abandi. Ni ukuvuga ngo uko ukeneye kurengerwa niko n'abandi babikeneye. Wowe urarengerwa mu mwuga wawe, ariko nawe urengera abandi. Nturengere ngo winjire mu burenganzira bw'undi ubwangize, ariko nawe ntinjire mu bwawe. Ubundi niko amategeko ni reglage. Yego. Metere, twagushimira, twiteze ibyo mugiye kutugenera. Hari ibintu twagiye tubona mu bitabo ngo iri buriro, bivuze ngo bagiye kutumenyesha ibyo tuzakurikiramo mu ncamake wenda. Cyangwa wenda muzabiduha mu gice cya kabiri,
impamvu mbigize bigufi cyangwa kugira ngo tubigire bigufi ni ukugira ngo bifashe umuntu wese yaba ari mu kazi yaba afite umwanya mutoya avuga ati uyu munsi hari agace kasohotse kuko ikiganiro ni icya mbere, icya kabiri, icya gatatu bizamworohera kugenda ayinde wumva uduce, ariko dukoze ikintu kirekire wenda ashobora kubura umwanya. Mutwemere mu kiganiro cy'ubutaha cyangwa ikiganiro kizakurikira muzatwereke ibyo tugiye kuzigira hamwe, noneho duhereye kuri kamwe cyangwa se kuri nimero ya mbere. Reka tubashimire, mwakoze cyane mwese abakurikiye uyu muyoboro. Hanyuma hasi uraza kubona muri mu nyandiko igutumira, uraza kubona hari nimero za telefone. Uramutse ugize ikibazo cyangwa ufite icyo ushaka kumubaza Maître, ushobora kumwandikira kuri WhatsApp cyangwa se ukamuhamagara, cyangwa se mu butumwa bugufi hariho na email, ushobora kwandika email nibyo, ushobora kwandika kuri email ukohereza ubutumwa bugufi bakabubona. Hari message bashaka gutanga dusoza iki kiganiro cya mbere? Message abantu nibakanguke. Yego, abantu nibakanguke, nibabe smart, bajyane n'isaha igeze, kuko turirukankana n'ubukungu ariko tukagongerwamo n'amategeko. Nicyo ngicyo urebye ko turirukanka muri bimwe ariko tukagongwa n'amategeko. Tubijyane byose rero. Yes. Urakoze cyane Maître, ndagushimiye. Hanyuma namwe mukore subscribe, musangiza abandi iyi link, muze gukora like kandi muze gutanga ibitekerezo byanyu muri commentaire. Turabashimiye, naho utaha.